Yesu ashimwe, shalom. Ndagusuhuje igihugu cyose uherereyemo, wowe unkurikiye, wowe uje ngo tubane muri aya masengesho, ndagusuhuje. Igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu rero dusenge, ngewe uri kumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Turatangiye. Yo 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 yo, aracyariho Yesu, aracyariho, biganza bigaba amahoro, aracyariho, urupfu ntirwamuheranya, aracyariho, aracyariho Yesu, aracyariho, aracyariho Umwami, aracyariho, biganza bigaba amahoro, aracyariho, urupfu ntirwamuheranya, aracyariho, aracyariho Yesu, aracyariho. Naho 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 naho, aracyariho Kirisito, aracyariho, aracyariho Yesu, aracyariho, urupfu ntirwamuheranya, aracyariho, aracyariho Yesu, aracyariho, aracyariho Yesu, aracyariho, biganza bigaba amahoro, aracyariho, urupfu ntirwamuheranya, aracyariho, aracyariho Umwami, aracyariho, ni mu bihamye, aracyariho Yesu, aracyariho, biganza bigaba amahoro, aracyariho, urupfu ntirwamuheranya, aracyariho, aracyariho Umwami, aracyariho. Naho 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 naho, komera Umwami amashyi, yewe we, nimumushima Umwami we, iye iye, aracyariho, ndamwumva, aracyariho, ikuzimu yaratsinze, aracyariho, yambuye imfunguzo. Kadusome ijambo ry'Imana, Yesaya 40, umurongo wa mbere kugera ku wa kabiri. Yesaya 40, umurongo wa mbere kugera ku wa kabiri. Iki ni icyumweru cy'ihumure, tugeze ku munsi wa gatatu. Umwami ashimwe, Umwami ahimbazwe. Reka dusenge. Uhoraho Imana, wowe ukinga ntihagire ukingura, kandi iyo ukinguye ntawe ukinga. Ukinguye uyu munsi ngo tubeho, uravuze ngo tubeho, twakiriye kubaho. Shimwa Kirisito, shimwa wowe ufite urufunguzo rwa Dawidi, ni wowe iyo udukingiye ijoro urarikinga rwose, tukaryama tugasinzira amahoro, tukabyuka ukavuga ngo nitubeho, tukongera tukabaho. N'uyu munsi uravuze ngo nitubeho, turiho, turiho kuko turabasha kuvuga, tubasha kugenda, turahagaze, turi guhumeka, ni ubuntu. Ubisingirizwe, ubishimirwe, ndagushimiye. Maraso Yesu natwoze rero, maraso Yesu natwuhagire aho umwuka wacu wacumuye, imibiri yacu aho yacumuye, mu bitekerezo byacu, mu nzozi dusinziriye, kuko dushyizwe iyo ngiyo, aho naho tubabarire. Maraso Yesu natunyuremo, natwoze rwose, buri cyandiko cyose cyari kituriho, amafuti yose n'umugayo, tubabarirwe. Turaje kuri uyu munsi Mwami, turavuze ngo himbazwa, igitondo himbazwa, uyu munsi ni wubahwe. Turagushimye, turimo turakira ihumure, wazanye ihumure mu bagabo, wazanye ihumure mu bagore, wazanye ihumure mu rubyiruko, wazanye ihumure mu bana, wazanye ihumure mu byacu, wazanye ihumure Mwami, turaryakiriye kubera kuri Imana iduhumuriza. Haleluya. Turi ku isi handi hari ibidukura umutima, turi ku isi handi hari ibitunyeganyeza, turi ku isi handi hari ibyo turebesha amaso, bimwe bikaducanga, ibindi tukibaza, ibindi twaburiye ibisubizo, ariko muri wowe Yesu, harimo ihumure ndetse harimo n'ubutabazi. Muri wowe harimo gusubizwa ndetse harimo no gutsinda. Muri wowe harimo ineza ndetse harimo no kurengerwa nawe. Muri wowe harimo gukora kwawe ndetse harimo no kubashishwa nawe. Ndagushimiye gitare cyanjye. Uwiteka ni mwiza kandi ubereye mwiza abagutegereje bose. Turagushimiye uburinzi bwawe watanze tukabyuka amahoro. Turagushimiye ineza yawe waduhaye tukaba tuyifite uyu munsi Mwami. Nushimwe, ganza, ganza Papa, ubishimirwe. Twakiriye imbabazi zawe zitugote, zidutwikire. Haleluya, haleluya, amen. Reka dusome icyanditswe cyacu, Yesaya 40, Umurongo wa mbere kugera ku wa kabiri. Ijwi ry'urangurura: "Nimuhumurize abantu banjye, mubahumurize, niko Imana yanyu ivuga." Ndakunda iyo ijambo rivuga ngo "niko Imana yanyu ivuga". "Muvuge ibyururutsa imitima yaba i Yerusalemu, mukomere, muhabwire ko intambara zaho zishize, kandi yuko gukiranirwa kwaho kuhababariwe, n'ibyaha byaho ko babihaniwe kabiri n'Uwiteka." Amen, amen. Nimuhumurize abantu banjye. Ese ni uri uw'Imana? Wakira Umwami n'Umukiza, uri umwana w'Imana, uri uw'Imana. Ariko utarakira Yesu, ukiri mu byaha, uri ikiremwa, babita ibiremwa, aba ari ikiremwa cy'Imana. Iyo nta Yesu urimo, umuntu aba ari ikiremwa. None reka nkubaze: uri ikiremwa, uri umwana w'Imana? Yesu atuma tuba abana b'Imana, nayo tutamwakiriye tuba turi ibiremwa nyine Imana yaremye. Ni uko byitwa, ntumbaze ibindi bisobanuro, ni uko biteye mu isi y'umwuka, ni uko byifashe. Hanyuma ni wowe uzi aho uhagaze. Ariko ihumure ryaje ni iry'abantu b'Imana, abandi bamenye Yesu, bakiriye Yesu, bamwe batumbiriye. Haleluya, haleluya. Muri muhumurize rero abantu banjye. Humura muntu w'Imana, humura mukundwa, humura, humura. Niyo mwaramutse, humura, humura, arahari, ntaho yagiye, aracyakora. Humura, hari ibyo yahindukije, yabihindukije. Ahari wari uri mu bihe by'amarira, humura, yabihindukije kandi uri bubibone. Haleluya. Humura, iki ni icyumweru cy'ihumure. Humura, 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 birimo, humura, arabikora, arabikora. Mama shimwe, abirimo, abirimo da. Humura, umuvuga ibyururutse imitima. Bwira umutima wawe ngo tuza. Nibyo koko birababaje, ariko bwira umutima wawe ngo tuza. Nibyo koko nta nzira ihari, ariko bwira umutima wawe ngo tuza. Nibyo koko birakomeye, ariko bwira umutima wawe ngo tuza. Iki gitondo tugiye gusenga, ubwire Yesu ngo: "Yesu, nakiriye iri humure kuri iyi dosiye." Cya kintu nyine gitumye wari ubabaye, ubwire Yesu ngo: "Nakiriye ihumure aha hantu, nakiriye ihumure aha." Na urahavuga, ni wowe uhazi. Yes, haleluya. Ngo nimukomere, muhabwire ko intambara zaho zishize. Ese uri guca mu ntambara? Yo, hari igihe umuntu agira ibibazo, yaryama nabyo bikaryama. Sinzi niba bijya bibabaho, bikaryama, wabyuka nabyo bikabyuka. Uretse Yesu waza akabirangiza. Hashimwe Yesu, hashimwe Umwuka Wera w'Imana usohoza ku isi iby'ijuru ryatekereje. Ndakumenyesha ko kuko haje ihumure, Umwuka Wera w'Imana arimo ararisohoza muri buri kintu cyose cyari kitubabaje, cyari kidukuye umutima, cyari kitumye turira. Aho hose Yesu yazanyemo ihumure. Intambara yose twari turi kurwana, ni ukuri Data wa twese yazanyemo ihumure. Intambara zaho ko zishize, kandi ko gukiranirwa kwaho kuhababariwe. Uwizera wese iri jambo riramukorera. Urebe kuva ku wa mbere, amagambo turi gusoma yose, ugende, niba wari warabifashe minenegwe, mugani w'Abarundi, ugende usubiremo, kuko niko mu isi y'umwuka bimeze. Hari ibintu Uwiteka yahindukije kubw'ububasha bwe no kubw'ubushake bwe. Nta kiguzi, ni ubuntu. Haleluya. Kandi harimo n'imbabazi, ngo kuko ngo n'ibyaha byaho, gukiranirwa kwaho bibabariwe. Wumva imbabazi z'Imana. Mu kwihana biracyashoboka, mu kwizera birakunda, mu kwakira iby'Imana yazanye biremera. Ngo n'ibyaha byaho byose babihaniwe kabiri n'Uwiteka. Umwami atugirire neza, Umwami atugirire neza. Reka dusenge, twakirire ihumure. Adonayi shimwa, Adonayi urakoze kuduhumuriza, Adonayi ndagushyira hejuru, uri mwiza. Twakire guhumurizwa nawe, twakire gukomezwa nawe, twakiriye ubu buntu kuko uri Imana nziza, uri Imana ikomeye. Haleluya. Ngo nimuhumurize abantu banyu, Mana. Niki twakunganya? Urebye imitima yacu ukuntu yari itaraye, urebye imitima yacu ukuntu yari ibabaye, urebye imitima yacu ukuntu yari inaniwe, urebye imitima yacu ukuntu yari irushye, urebye imitima yacu ukuntu yari yihebye, aho hose udusukiye mu ihumure, Mwami. Ntacyo tugushinja, ntacyo tukugaya, urakoze, Mwami. Ihumure rikwire mu bantu bari bari kurwana intambara, bari bari mu nzira z'ibizigu, mu nzira z'inzitane. Ihumure ryawe riri, ihumure wazanye ribakureyo, tuvaneyo, Mwami. Bari bari guca mu bigeragezo, tuvaneyo, Mwami. Bari bari guca mu masezerano, bari barindiriye igihe, bari bari guca mu butayu, tuvaneyo, Mwami. Bari barushye, tuvaneyo, Mwami. Abari babuze ibisubizo, tuvaneyo, Mwami. Bari batari kubona inzira, tuvaneyo, Mwami. Bari bihebye, Yesu, uzana umunezero, subiza ibibazo byari bitumye biheba, bari babuze uko bagira. Data, twakirira ihumure. Turabyakiriye ku mazina yacu, turabyakiriye mu buzima bwacu, turabyakiriye mu ngo zacu, turabyakiriye mu bana bacu, turabyakiriye kuri uyu munsi, mu masaha y'uyu munsi, mu mirimo yacu. Turabyakiriye ihumure. Twakiriye guhumurizwa nawe, twakiriye gutabarwa nawe, twakiriye kurangirizwa intambara. Bwira abantu bari guca mu ntambara, reka mudusenge. Bwira Yesu ngo: "Ndangirize izi ntambara, intambara z'abantu, Yesu, zirangize, wabizanye mu ihumure. Intambara z'abagome, Yesu, zirangize. Kagambane k'inkozi z'ibibi, Yesu, karangize. Inzandiko batwandikiye, Yesu, zirangize, zirangize, bihindukize abaribo bazandikirwa mu izina rya Yesu. Bihindukize by'abagome bari bakoze, bihinduye byose atari n'abadayimoni ubwe bari bakoze, ibyo byose ubihindukize, utugirire neza, Mwami." Uwiteka ahabwa icyubahiro, Uwiteka asingizwa, Uwiteka ashimwa amahanga yose. Izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Amen, amen. Umunsi mwiza, umugisha w'uyu munsi. Akira ihumure kandi Uwiteka akurangiriza intambara. Amen, amen. Shalom. Aracyariho, yakinguriye abera, aracyariho we. Yesu arakomeye, ye Yesu arashoboye, aracyariho, Yesu aracyariho. Biganza bigaba amahoro, aracyariho. Urupfu ntirwamuheranya, aracyariho, aracyariho, Yesu aracyariho. Haleluya, haleluya, aracyariho Yesu. Yesu ariho, ni muzima, yavuye mu mva, ni muzima, ari mu buzima bwacu, ni muzima. Iyo arahirwa bamwakiriye, abo bafite amahoro masa, bafite n'ubugingo buhoraho. Yesu aracyariho.